ubundi bayita ngo umuneza ni inzoga ngo igura ngo agacupa turwase iryo joro wundi wari uryamye mu nzu nawe abarapfuye mu gitondo batwaye undi mudamu bita mamaraki nawe bamugejeje kwa muganga mu myembe kuri dispensaire nawe bose bari gupfa indwara imwe kandi bose kugagara agahita huma nagiye kuko mu gitondo ngo bapfuye bapfuye se bazizi batarwaye ngo inzoga ngo banywe ngo niyo yabishe sino yakuyinywa ndayiretse burundu nzaya nimwe icyayi cyangwa se nimba ngihaze inywe igikoma mu masaha ya mu gitondo kuri uyu wa mbere nibwo mu mudugudu w'intambwe mu kagari ka Kimihurura mu murenge wa Kimihurura mu karere ka Gasabo hamenyekanye urupfu rw'abaturage bane bapfuye abandi basaga 12 bakajyanwa mu bitaro hirya no hino mu mujyi wa Kigali harashyirwa mu majwi ikinyobwa cyitwa umuneza banyweye mu mpera z'iki cyumweru ngo ni ikinyobwa cyageze mu mudugudu wabo abaturage benshi batangira kukiyoboka bazongaho cyane kuko nyine ikintu gikunzwe giharawe abantu baragikunda izi nzoga zishyirwa mu majwi ko zaba zifite aho zihuriye n'urupfu rw'abaturage bane bamwe mu bazinyweye ariko bikaba bitarabagiraho ingaruka ubwo TV na Radio One byageraga mu mudugudu w'intambwe ahabereye ibyo bavuze ko nta gihe kinini gishize zadutse mu mudugudu batuyemo gusa ngo ubwo zatangiraga kuhagira abantu batangiye kuzinywa ku bwinshi icyakora ngo umuturage wa mbere yapfuye tariki ya 26 ukwa 12/2021 nanaje kuko mu gitondo ngo bapfuye bapfuye se bazizi batarwaye ngo inzoga ngo banywe ngo niyo yabishe yarimaze iminsi ngo yadutse yarimaze n'ukoze ngo yadutse n'umbo ngo badukanye arayirangura n'abandi bahera barangura nyine bose baragura ubundi ukuntu byatangiye habagamo boutique habagamo tubare tubiri turimo na boutique nano haza akandi kabari ka gatatu ariko kazanye inzoga abantu barayiharara babandi bandi bahacuzaga barahasanzwe nabo barayiranguye abantu barayadukira iyo nzoga ubundi bayita ngo umuneza ni inzoga ngo igura ngo agacupa turwase abantu barayadukira Yesu kuyinywa uwo musaza wabanje gupfa ngo yarayinyweye umutwara murya iryo joro se yaryamye bamujyanye kwa muganga ahita apfa mu gitondo irindi joro uwo babajyanye wundi none nabo waryamye mu nzu nawe ngo yayinyweye nawe bamujyanye muri ambulance nawe arapfa iryo joro wundi wari uryamye mu nzu nawe abarapfuye mu gitondo batwaye undi mudamu bita mamaraki nawe bamugejeje kwa muganga mu myembe kuri dispensaire nawe bose bari gupfa indwara imwe kandi bose kugagara agahita huma yahuma basi bakata bapa Dr. Murangira Bitsyeri uvugira urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha yahamirije TV na Radio One ko bamenye urupfu rw'abaturage bane gusa yirinze kuvuga icyo baba bazize ahubwo avuga ko hagikorwa iperereza ngo hamenyekane nimba koko izi nzoga arizo zaba zabishe abaturage bo mu iperereza ry'ibanze batubwiye ko abo bantu bahuriye kuba banyoye kinyobwa cyitwa ngo umuneza ibyo rero bikaba byagiye gupimwa kugira ngo tumenye niba ari cyo bazize koko ubwo kizava mu iperereza nicyo tuzatangariza abaturage ubutumwa duha abaturage birinde spekulasyon cyangwa gukeka cyangwa kuvuga ibindi bintu wenda bica igikuba abantu bategereze ibiri buve mu iperereza kuko biva mu iperereza nabyo tuzabibamenyesha kuko byose bibaho ku bw'inyungu z'abaturage bamwe mu bazinyweye ariko bikaba nta ngaruka birabagiraho barahiye barirenga bavuga ko batazongera kunywa izi nzoga nyuma yo kubona uko bagenzi babo babaye sino yakuyinywa ndayiretse burundu nzaya nimwe icyayi cyangwa se nimba ngihaze inywe igikoma tumuna kuwe mwono ko iyo inzoga niba ari yeshe bagenzi bacu ruma ntabwo yaba nziza ntabwo wayinywa nawe wateganya ko nawe ugomba gupfa nta kongera kuyinywa rero iriya tuntu gushaka wenda umuntu akajya nk'ubushera cyangwa ubushera akanywa fantasi zirahari izi nzoga zishyirwa mu majwi ko zaba arizo nyirabayazana y'urupfu rw'abaturage bagera kuri bane bo mu kagari ka Kimihurura mu murenge wa Kimihurura ngo icupa rimwe rigura amafaranga 300 y'u Rwanda nk'uko abaturage babibwiye TV na Radio One.